Mugoroba mwiza nshuti bakunzi mukurikiye gahunda za BTN TV aho muri gihe none natandukanye mwamaze kubona kandi mumaze kumenya ko buri wa gatanu uhera ku isaha saa moya atari nibwo abari Latifa uretse ko ari hafi ahangaha n'umwe ndimo ndamubona imbere yanjye ni biva mu mutima ni promotion imwashyiriweho na Mobile Money Rwanda Limited sosiyete ibafasha kohereza ndetse no kwakira amafaranga mu buryo bworoshye cyane aho waba uri hose mu gihugu ubu ngubu ushobora no kuyohereza muri Benin muri Madagascar muri Togo muri Guinea muri Afrika y'Epfo muri Mozambique muri Zambia mu Misiri ahantu hose ushaka ubu ngubu ukoresheje Mobile Money ushobora koherezayo amafaranga ejo bundi twari twabigarutseho tubabwira yuko ubu hariho gahunda yuko mu Misiri imbere ushobora kuzajya uhaha kuri Alibaba n'ahandi cyangwa se ku masoko mpuzamahanga ari kuri internet ukoresheje telefone yawe ukanza akanyenyeri 182 rwego hanyuma ibindi byose bikaba nk'umurabyo nk'ako kanya rero iyi promotion yabiva mu mutima ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego ukaba uriyandikishije hanyuma kugira ngo utsinde ubwo icya kabiri bigusaba nyuma yo kwiyandikisha ni ukwishyura ukoresheje momo wishyura imiti muri farumasi ubabwira uti ni mumpe code wishyura muri supermarché ubabwira uti ni mumpe code wishura kwa kazungu ubabwira uti ni mu mekode n'umumotari ugutwaye umubwira uti mpereza code ibyo bintu biri mu biguhesha amahirwe yo kuba watsindira ibihembo bitandukanye ntabwo ari wowe gusa kandi na wa wundi wahahiye ubumuhaye amahirwe iyo yemeye kwishyurwa hakoreshejwe code hakoreshejwe momo code nawe ubumuhaye amahirwe yo kuba yatsindira ibihembo bitandukanye birimo moto bikabamo moto ifite agaciro ka miliyoni 2 zirenga ubu ngubu nihigeze bikabamo televiziyo iri hano imbere yanjye mu kanya gatoya Ivera Jara yibereka ni televiziyo ya rutura ya puse 53 zose ni televiziyo rwose ushyira muri saro mwana akavuga ati koko papa wubahwe cyangwa se mama wubahwe watuzaniye iterambere rikomeye ntago ari byo ngibyo gusa kandi harimo amafaranga miliyoni ibaze nk'uwagwa miliyoni muri kuno kwezi kwa gatatu my friend nago byoroshye nirizuba wahita noneho wumva yuko Kigali toshye ibintu bikagenda neza harimo ibihumbi magana atanu ntabwo ari makeya kuko waguramo inka waguramo ihene waguramo ingurube waguramo inkoko hari n'ahantu ubu ngubu hari ikibanza bya 500 uramutse unyarukiye nka za Musanze na Gicumbi Kigali ho banza bigoye my friend 500 ariko harantu za Masakariyo za 900 wabonye 500 uhitubwira nyiri kibanza uti rero nzajya ngusigaramo ngiye gusigaramo 400 ariko mu cyumweru gitanze abanyaguhaye ntabwo yayanga ukurikije izuba riri Kigali yavuga ati buyampaye mbe ndya yo ngayo hari ibihumbi 300 hari ibihumbi 100 hakaba n'ibihumbi 50 ayo ni amafaranga yose agufasha si ibyo gusa hari amakarita yo guhaha muri supermarché zitandukanye ubushize mu twagana hari bavuze ati ko kumwe nanye ngiye guhahira muri Simba nanye ngiye guhahira muri supermarché zikomeye hano muri Kigali ibintu ntatekerezaga baguhereza iyo karita ukajya kuyihahiraho ukaba wahawe uyu munsi ejo ukagaruka ejo bundi ukagaruka ejo bundi ukagaruka ejo bundi ukagaruka suza abantu mwese muhahira hariya ahantu kuri Kigali Haiti iyo babwiye bati tubahaye pose y'isaha imwe cyangwa se isaha ebyiri gusa hanyuma ntago ari byo ngibyo harimo imodoka ebyiri zizatangwa ku musozo w'iyi promotion izi modoka ebyiri imwe ni iy'umukiriya ni iy'umuhashi hanyuma indi ni ya kazungu cyangwa se undi ufite momo code ari umucuruzi wishyurwa bivuze ngo mushobora kuzisanga kuri podium umwe mbi mwatsindiza imodoka ebyiri ari umukiriya n'uwo yahahiye ibintu bikarushaho kugenda neza cyane si ibyo gusa harimo impano zitandukanye amatelefone ya Samsung amatelefone rwose ari ku rwego rugezweho muri iyi minsi ni ibihembo rero byinshi bigiye bitandukanye uri gutsindira muri promotion ya biva momo tima kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 ubwo uraba wiyandikishije icya kabiri biragusaba ni uko ugiye guhaha ukajya wishyura ukoresheje momo code niba uri umucuruzi nawe hita waka code none ahangaha aya mahirwe aracyahari ashobora kuba yagusekera ibintu bikarushaho kugenda neza cyane ngiye kubereka rero bamwe mu batsinze murabizi neza ko aricyo kituzana hano ni ukubereka bamwe mu batsindiye ibihembo bigiye bitandukanye tubazana hano tukaganira
bakabaha ubuhamya bw'uko byagenze nuko bari kwiyumva. Ngiye kubakira hano mu kanya gatoya cyane, mwijya kurereka tubanze twumve umuyobozi mukuru wa MTN wa no wa Mobile Money Rwanda Limited ni Chantal Kagame, ubwo yagarukaga kuri bimwe mu byo Momo cyangwa se Mobile Money Rwanda badufitiye muri ino myaka iri imbere, ndetse n'ibyo bishimira bamaze kugeraho. Nimujye kurereka ngaruke mu kanya gatoya, mbereka bamwe mu batsindiye miliyoni ubu bagiye kujya muri weekend yabo bameze neza, kandi barahashye n'ibyo bahashye barabiriye barabikoresheje, none bibazaniye na miliyoni kubera gusa kwishyura bakoresheje code ndetse no kwiyandikisha bakanza *182*16 urwego. Reka ngaruke mu kanya. Umuyobozi wa Mobile Money Rwanda Limited Kagame Chantal atangaza ko iyi sosiyete yishimira kuba abanyarwanda bakaba miliyoni 3 bakoresha Momo Code, baba bagura cyangwa se abacuruzi bakira amafaranga, bakabamo abacuruzi barenga 300,000 bakira amafaranga bifashishije iyi code. Ku mwaka uyu warangiye dufite abarenga 337 bakoresha code kandi at least inshuresha mu kwezi. Ariko twebwe icyo twishimira cyane ni kuko abo bantu bafite code ntabwo bishira vuba ngo nibyami ndumujya mumvuga ba journaliste turavugana kenshi mukatubwira ngo izo code ntabwo zikora cyangwa ntabwo bazemera. Ariko ubu twababwira ko abarenga 2,600,000 b'abanyarwanda bariha service zabo, bariha ibintu mu isoko bakoresheje code, tukaba ari ikintu twumva twishimiye. Ni nayo mpamvu mwashobe no kubona twarashyizeho iyi kampanye ya biva mu mutima kugira ngo dukomeze dukangurire benshi bataraza muri badukoresha code, kuko nyuma yaho hari ibindi bintu byinshi muzabona biri muri iyo bizafasha abantu bakoresha code. Akomeza avuga ko iyi sosiyete ihishiye byinshi abanyarwanda muri uyu mwaka, birimo kuba uburyo bwa mokashi bugiye kuvugururwa ku buryo umunyarwanda ukoresha Mobile Money ashobora kwiguriza amafaranga byoroshye, ndetse no kuba ashobora kwishyura igicuruzwa mu mahanga akoresheje Momo bitamusabye amakarita ya banki. Ibintu bya mokashi uyu mwaka mu bintu byinshi twari gukora nuko dushobora guha abanyarwanda abantu bose bakoresha Mobile Money ukuntu bashobora kubona kwiguriza ahantu hatandukanye uko abishatse. Ubu rero nibyo bintu tugiye gukureba cyane, tutibagiwe ko namwe menshi mwa mushaka gukoresha telefone yanyu muri ibintu hanze, kuko hari abantu bafite Mobile Money ariko badashobora kugura ibintu mu mahanga, ari kuri Alipay ari hehe, ariko badashobora kubikora kubera bafite Mobile Money. Mushonje mushigishiwe rero, ibyo ni ibintu byinshi team ya Mobile Money iriraho koraho kugira ngo umuntu wese akoresha Mobile Money yiyumva ahantu hose, ntihagire ahantu yumva ajya ngo ninjye ahantu nkerekana Mobile Money ntabwo bayemera. Bitibagiwe ko tugiye gukomeza kangurira abandi banyarwanda gukomeza gukoresha Mobile Money. Tuma produit yose atarasanzweho yatumye dukuza revenue ya Mobile Money birenze 60%. Tuzi neza ko muzinyotewe, ni naho tuzakomeza dukora kugira ngo umfite Mobile Money atumva hari ikintu undi muntu amurusha. Kugeza ubu abanyarwanda basaga miliyoni 5 nibo bakoresha Mobile Money. Ubuyobozi bw'iyi sosiyete ya Mobile Money Rwanda Limited bugatangaza ko uyu mubare ari mucyo ugereranije n'abanyarwanda bose ndetse n'icyerekezo bafite, bityo hari gukorwa byinshi ngo ubu buryo bwamo mu bugere kuri benshi bashoboka, binajyana na gahunda leta yo kwihutisha no gusakaza ikoranabuhanga mu banyarwanda bidasigana no gukoresha amafaranga atari cash ibizwi nka cashless. Ibarushimwe biwe Kikeve Christia, BTN TV i Kigali. Can you feel the vibe in the celebration you got? Grab away.
nabasezeranya ko ntari buze kugaruka ndi ngenyine muri studio ngira ngo muri kubibona ibi bintu mubona bipanze gutya ni Latifu bikoze aravuze ngo nge n'uyu muvandimwe badushyire hagati turavuze tuteka bagiye hagati twe tujye ku ruhande aravuga ati nuko nabyanzuye ariko murabona ko namaze kubakira reka mere hakurya hari mwiriwe neza yego mwiriwe neza mu buzima bwawe nubwa kanga yigeze kuri televiziyo ni inshuro ya mbere mageze nubwa mbere ubu mu rwabo gwe ko bari bukurebe cyane aha abantu muri mu rugo muri kubona mama kuri televiziyo witwa nde waturutse hehe amazina nitwa Nyirahabimana Beatrice nkaturutse mu karere ka Kamonyi karere ka Kamonyi hano hirye ntabwo ari kure cyane hehe mu moto eh mu moto ndahabona aha ntabwo ari kure cyane reka ngaruke hano nibwa mbere ngeze kuri televiziyo nawe nibwa mbere nubwo bari kukureba nabibabwiye nahamagaye ubu mu kanya telefone iravuga aho ngaho niba kumenyandikira ka message bakavuga ko bari kumureba uze kumbwira hanyuma witwa nde waturutse hewe nitwa Munganyi nka Donata waturutse karere ka Gisagara umurenge wa Mamba mudugudu wa Rugunga ntara ya Majyepfo uvuye Gisagara yego ha nejo ubundi hagize kaburimbo vuba ariko ntago twiragera iri mu murenge wa Ndora yego none waturutse iriya za Mamba Mamba Ema reka nzumbwire ikintu cyakuzanye Kigali ni karibu kuri BTN murakoze cyane mwebwe mwaturutse he nayo naturutse Nyamata agatima yawe hakurya mu Bugesera ndahabona muri Mayange kuva hari ugera hano ni nka 700 700 kuko Inyamata ni 500 nubwo akangahe ugeze kuri televiziyo ubwa mbere nawe nubwa mbere nayo nubwa mbere ambo hanyuma mwese BTN mujya muyireba yego murayikurikira cyane reka ngaruke mu karere ka Kamonyi uri hano uri turi mu mwanya wa biva mu mutima ni buryo Mobile Money Rwanda Limited yashyizeho kugira ngo yite ku banyarwanda ariko kandi nanone ibe yabaha impano zigiye zitandukanye webwe ko muri hano bimeze bite impano yawe watsindiye ni iyi yewe natsindiye impano ya telefone iri ya smartphone ya Samsung yego nuko ya telefone agaciri hagaze biragoye ko niyo ngiye kuyigura ndavuga niko kaya amafaranga azagaruka biciye mu zihe nzira felicitation uri umucuruzi cyangwa uri umuguzi yende umuguzi hanyuma ujya kumenya buno buryo wabimenye ryari wabimenye gute ni wewe wiyandikishije cyane umwana wabigukandiye bigushyiriramo ya njye wiyandikishije banyoreje message kuri telefone yego nanjye ndabikora nkanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego yego bahita bambwira ko ninjiye muri mu mutima umaze kwinjira wakoze iki narakinnye najya kugura nk'ibintu nkakoresha mu MoPay kwishyura nkakoresha mu MoPay ibintu bitandukanye ku mastasiyo ahantu hatandukanye yego guhaha ahantu hatandukanye mu rugendo nkoresha transport nkamwishyura kuri mu MoPay yego hari izindi imbaraga zikomeye byagusabye cyangwa wabikoze n'undi nk'uko bisanzwe ni ibintu bisanzwe ukora bisanzwe niba ugiye ku rugendo ugakoresha MoPay wajya guha ugakoresha MoPay kwishyura ama essence ku ma station cyangwa ugiye no muri restaurant kurya ugakoresha MoPay nubwo buryo nagiye mbikora urakoze cyane ubwo Felicitation kuri iriya telefone ni telefone nziza cyane ngira ngo ku bantu mudukurikira hano buri wa gatanu turazibereka tuba turi kumwe nazo na televiziyo byose biri hano imbere reka nongere kandi ngaruke mu karere ka Gisagara wavuye Gisagara ryari navuye mu masaha mu gihe saa tatu za mu gitondo urabona isi nshaka ukuntu ntega twe tuza duteze yego iyo nakora n'imodoka zuriye wakatishije ugera i Huye mu mujyi natija nyine Mamba Huye ugeze harya muri gare ya Huye urongera ujya gukatisha watsindiye iki natsindiye miliyoni ubu hano miliyoni ubu nditeguye n'amashyi kuyakira ego mana yanjye rero n'ibyinshi cyane undebere ko iyo message ze yaje azanye n'umuntu nimwumva mugana undebere afite n'umutware yego hanyuma wowe umenya ino promosiyo yabiva mu mutima wayimenye ute wari uri hehe ni wowe wiyandikije cyangwa umwana yaravuze ati hari ibintu nabonye reka nkwandikishe twebwe dusanzwe nikorera rero
nzo ko numvise ko bakanda inyenyeri jana na kabiri kanyenyeri 16 urwego ndabikanda ariko serivisi zose nakoraga kuri mu mupeye ubusanzwe ukora iki ndacuruza uri umucuruzi ufite code yego mururiye murenge ufite yo code yego kweri hari abantu bumva gahunda bagahita babigendana mu neza kandi hari abantu bari indora hari ya muri santire mwabacuruzi mwe mugikorera muri yo santire ya ndora aho ngaho munsi ya karere hakurya ya hoteli yitwa Montana ya karere na yaji munazi mukijurwa kuri telefone nyamara kodi karenga ikajya ni mamba ikarenga ikajya imamba none do miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda tayari yamaze kwitsindira so hanyuma ndagira ngo umubuhamya gatoya kwishyurwa kuri telefone no kwishyurwa kuri momo code umucuruzi umukiriya byakira ate eh abakiriya bose barafungutse mu mutwe bose ahantu hose terambere ryarahageze yego ari no utabikora ngo akagenda babaye yego okay reka ngaruke mu karere ka Bugesera hano hakurya imayange muvandi wowe byagenze gute kugira ngo wiyandikishe wabimenyute urabona abantu tukiri batoya wenda ntabwo ndi mukuru cyane ariko namwe ntabwo muri bakuru cyane nababonye hari ukuntu ubona ni message n'ibintu kuri televiziyo babivuga ukavuga uti biriya bintu ntacyo bimaze nizanjuga nyine bari kudutera n'ibiki byose wowe ukibona ni kuri message wabibonye kuri televiziyo bavuga ngo ni mwandikishe byagenze gute kugira ngo wiyandikishe uko niyo ntambwe ya mbere iterwa numvuga ngiye message yaraje kuko ndi mu rugendo yego mbona na zindi condition zihari nuko yanikisha gusa bisanzwe yego andi maherwe akenshi muteni shiraho usanga bisaba kugira ngo wishyure ikintu runaka wishyure ikiguzi runaka ubatwe ndura 3500 yanikisha yego bigendanye n'imyemerere yanjye mbona na zindi condition zihari yego mitambikanda eh imyemerere tukivugaho igisigo kiza eh murakoze cyane yego yego eh noneho mitambikanda ndaje ndicecekera ejo ndi mu rugo nini mugura nka sambiri nicanye na madamu nibwo nabonye nimirimo amagaye barambwira turi umunyamahirwe banza kugeraho ubwo bitwara gake umuntu wagabagaye n'umukobwa n'umuntu n'umugabo eh banza kubitwara gake banza kumutega ugutwi numva narindi jambo ngiyeho nyine urumva kwako namaje kugira nabanje kugira amakenga n'ibyishimo ntago byagenze neza yakubwiye ko watsindiye iki gitumire hano uyu munsi na yambwiye ko natsindiye 500 500 imanje ntihandi ho wabona mikibanza hirya yaho gato yugana za gako hari ibibanza birahari ubwo mobile money Rwanda bagukubisa ikibanza yego hanyuma rero mama bakiguhamagara wiyumvise ute wowe bavuze bati watsinze ibintu utateganyaga utakekaga bampamagaye nko uyu munsi nko mu masaa 3 ndatekereza umuntu yampamagara ambwira ni kuri MTN tuguhamagaye twagira ngo kire ko atsindiye smartphone yego ubwo nahise numva mu mutima wanjye nishimye arambwira ati saa 12 n'igice kuri MTN muze tubahe ibihembo byanyu yego nabyakire neza numva ndishimye ijambo ryawe kuri mobile money Rwanda Limited iyi momo nikivuze mobile money ijambo ryawe kuri bo n'ubuyobozi bwabo niriye byo kubashimira je ndumva nishimye cyane ndumva nabashimira cyane rwose kuko ibi bintu ndumva ni ibintu bidasaba ikiguzi bigusaba gusa wowe gukina nta kindi kintu bigusabye ubundi amahirwe nyine yagusekera yego ukabona ibihembo bya momo mutima yego miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda ni menshi noneho kuba igiye kumanuka igisagara ikarenga zandura mu mujyi ikajya hakurya hariya imamba aya mafaranga bakimara kugura ko wayatsindiye wiyumvise ute mu mutima nirihe jambo wabwira ubuyobozi bwa mobile money ijambo nabwira ni ukumushimira gushimira Imana yadutoranyije kuko abayikoresha ni benshi ntabwo ino tariki ariko bose bagize amahirwe yego
ubwo rero ndabanza gushima Imana nkashima n'abakoze ba MTN bakubiyabakoremo bakaduhamagara ati natsinze rero ndishimye kandi nanasaba ngo agasana komeza dukomeze dutsindire nibindi kandi nabandi bazi eh numvise uvuga uti mubanze mu mari munyenge eh ndacyari muri tombora iriya modoka byavamo eh nayo turashaka yego hanyuma ano mafaranga y'imiliyoni igiye kugufasha iki mu bucuruzi bwawe miliyoni tuwaye n'umwanya amamaze bwira abantu b'Imamba ibyo ukora n'ahantu bikorera abantu b'Imamba nkorera Imamba ku centre iyo centre yitwa gute yitwa Mamba centre ya Mamba yego franga miliyoni na mafaranga arimo igishoro kiri hagati kigaragara yego ko rero giye kuya hari ibintu bajyaga baza muri boutique bakabibura hari byo bazaga bakabibura ngiye kongeramo ambo ndabamari impungenge ko ngiye kongeramo ubwo rero abantu b'Imamba namwe rwose nimugerageze mukore ibishoboka mwiyandikishe ushobora gusanga ubutaha noneho muzamukanye Imamba mwembi imodoka mugamanuka muzimanukanye yego hanyuma wowe ni ubuhe butumwa wagenewe ubuyobozi bwa Mobile Money Rwanda mbere na mbere ndabanza nshimira Imana cya kabiri ndabashimira kuko iyi ni motivation ituma dukunda MTN Mobile Money tukakunda na MTN muri rusange yego ni nko kudushishikariza ni nko kutwereka ko bari kumwe natwe kandi ibi bintu nabasaba ko babigumisheho kugira ngo dukomeze kubiyumvamo cyane yego aha babigumisheho dukomeze kubiyumvamo cyane habuze ngiye bagerageje bakampamagara bati ko nange nishyura kuri momo code barebye ukuntu bahamagara hanyuma tukiri hano nimero ihamagara abantu kugira ngo mutaza kuyitiranya na n'izindi nimero zishobora kuguhamagara zigamije kuba bakwambura cyangwa se ba bagutekaho imitwe ni 0788 32 ninde wundi wanyunganira 7 birebe kuri telefone nta kibazo abantu bataza kuvuga ngo wenda ntabwo ibintu turi kuvuga aribyo yirebe kuri telefone cyangwa umenye isomere hano nanarebe isaha yaguhamagariyeho noneho icyo wewe wanakoze bakubwiye bati uze kuza kuri BTN wahise wandikaho BTN wewe nawe wanditseho BTN nawe ni BTN wanditseho ego ku mwana mwese mwanditseho BTN bakubwiye bati saa moya uri kuri BTN nimero ihamagara abantu ngiyi ntabwo rwose ni wowe wayisevinzemo handitseho BTN even ndebera kuyimbonera ukoresheje no kamera yindi ni 0788 32 74 ubwo impamvu bari bavuze eshatu ni uko iyo baguhamagaye nyine ku bantu mukoresha smartphone imibare ya nyuma itatu haza imibare itatu ya nyuma hakaza indi itatu ya ikurikiraho iya mbere niyibarimwe inimero rero ibahamagara ni 0 7 ubu bari kukureba wasanga bakubonye ni 0 7 82 32 74 ino nimero niguhamagara nyamuneka niguhamagara ubwo uzamenye ko kabaye uwo munsi ntabwo uri bwikore ku ikofi reka ntabwo bishobora gukunda ubwo rero reka mbashimire cyane 0 7 82 32 74 ukaba iyo nimero niyo iguhamagara nuhamagarwa n'indi itari iyo ngiyo idaherwa na 7 cyangwa se ukabona ishobora kuba ari 7 ariko uzacunge kari 0 7 8 8 32 74 abavandimwe bahise bayandikaho BTN none reka rero mbashimire cyane mwebwe mwese mwari mudukurikiye ubwo ibihembo byanyu sinzi na message itaraza ariko ntimuze kuva hariya muri iriya hariya mwari mwicaye ntimuhasohoke message mutayibonye ntabwo twasohoka ntabwo muri buze kuva hano ubundi bazibonera mu kiganiro ariko kubera ko ubuyobozi bwa Mobile Money bari batubwiye ko bakiri mu nama kandi iri gutegura byinshi bitandukanye kuri new promotion bivuye mu mutima ariko ntimuze kuva hariya rwose Latifa buri arimo arabakurikiranira byanze bikunze ubutumwa muraza kuva ngaha mububonye mwakoze kubana natwe rero mukomeze kugira ibihe byiza nawe ushobora kuba wajya muri ino promotion bivuye mu mutima ukanza akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego hanyuma ukazajya uhaha cyangwa ukajugura ibintu cyangwa ukajya wishyura moto ukoresheje momo code bwira umucuruzi uwo ari we wese bwira umuntu ugutwaye ihuye mwakatishije mukoresheje code cyangwa mwari mwifite cash twakoresheje code
mwakurije code hariya mu majanse hose njujyama amafaranga kwanza na cash muzireke shira amafaranga kuri telefone ugende ubabwire uti nimume code abari yo mbishyura ubundi kubera iki mukishyura na cash kandi mubona mahirwe ari mahereza abantu ama miliyoni nico rero bigusaba nukwiyandikisha gusa ukanze iyo mibare hanyuma ugahamba uko bisanzwe ibyo uhashye ubicuri wawe ariko ibyo ngi icyo gikorwa ukoze cyo kwishyura kuri code kiguhesha amahirwe nawe yo kuba waza kuri BTN buri wa gatanu ukaba watsindira wahabwa ibihembo ushobora kuba watsindiye ibihembo harimo televiziyo harimo amatelefone ibyo byose ni biri smart yaba telefone iri smart yaba televiziyo iri smart hari amafaranga guhera ku 50,000 kugeza kuri miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda hari imodoka zizatangwa ku musozo w'iyi promotion ni imodoka nshyashya zitarizagibwamo n'umuntu wari wese niwe muntu wa mbere bazaho urufunguzo ukayifungura niwe muntu wa mbere uzabu yakije igatambuka ubundi bayitwara hejuru ya bya imodoka biza bizipagiye ziva imahanga nibyo bihembo bihari hari n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye amakarita yo guhaha ama moto za miliyoni rwose moto ya miliyoni ebyiri ukaba nawe wayitsindira ikaba yanatangira kugufasha kuba wahindura ubuzima bwawe nicyo bigusaba rero akanyirijana 82 akanyirijana 16 urwego ukabinjye muri promotion ubundi ugahaha bisanzwe mwakoze kubana natwe nimushimire munasuza abantu nasize mu rugo mubwire ko muje ndashimira ubuyobozi bwa mumpe ngashimira na BTN yego ngashimira n'umuryango wanjye nsubiza na madamu n'abana nabonasize mu rugo yego na famiye n'inshuti muri rusange ndabakunda cyane iki kiganiro kiri kuri YouTube ako kanuze kugakatamo uze kukireba ukidownloadinge biremewe ugakatemo nta kibazo agashyire kuri status urakoze cyane murakoze cyane yego murakoze nange ndashimira cyane ubuyobozi ga MTN ndetse na BTN kandi nkaba nashishikariza cyane n'abandi gukina kugira ngo ibihembo bibagereho urakoze cyane nanjye ndashimira ubuyobozi batuzikanye kangurira abaturage b'iwacu mamba bose ko bakoresha code amahirwe agazataha yego mamba abona sise nabari kundeba bose ndabasuhuje imana ibaho umugisha okay so mwakoze cyane ndabashimiye nanjye mu izina rya BTN mbashimiye mu izina rya Mobile Money Rwanda Limited ko mwemeye mukitabira mukaza ubwo igisigaye nyine bw'ibyo bihembo zize kwaka hose okay mwakoze cyane mukomeze kugira ibihe byiza munogerwa na gahunda za BTN TV mukanya gatoya nyuma y'umunota umwe cyangwa se ibiri turakira ijambo ry'Imana ubwo tuze kongera kubana mu makuru ya BTN ku isaha ya saa 3 mukomeze kugira ibihe byiza urakoze.